Barababaye man. Hariya ni mu bundi buzima nyine tu. Hariya ni mu bundi buzima. Wenda n'utabizi, wenda uba muri showbiz, ujya ufite ubuzima buzira umuze, ajya kwa muganga banasura abana, arebe uko bimeze. Biragoye nyine tu. Ngira ngo wenda ubwo mperuka yari afite operasiyo kugira ngo wenda banamukorere no kubaga, reka mbivuge gutyo. Baramubazi. Yego. Nyuma yaho we wari umaze wenda kwitega ko bihita bikemuka, ugahita ubona bifashe indi ntera yo kuba byakomeza wenda kugera mu bindi bitaro byisumbuyeho. Ku kijyanye n'ubushobozi, kuko kamemu byanga byakunda byo tuba tugomba kubivugaho. Uri kubona wenda kijyanye n'ubushobozi nta kibazo kiraza kuza kubaho, cyangwa wenda Aramutse hagize igihinduka, njyewe mfite abantu nababwira narebe. Hagize igihinduka. Ntabwo uri buze kuza kubitindaho, kabone ko n'ubundi wenda byari kwinforma abantu cyangwa se turakurira abantu mu rujijo, ko njyewe iyo nkuru ejo nayibreakinzeho, ndavuga ati mpuye na Mitsutsu ntabwo nabura kuyikubazaho ngo nze nkubaze ibindi bintu duseke cyangwa tugire gute, ariko nirengagije ko ufite.